Abana muraho neza amakuru yanyu uyu munsi rero mugarutse mu ishuri nitwa Nsanze Mfura Vena aba ndi umwarimu wigisha kuri ikigo cy'amashuri cyitwa Zibaye Impamo tugiye gutangira isomo ryacu ry'uyu munsi nizere yuko mwiteguye kandi muri busobanukirwe kurushaho isomo ryacu ry'uyu munsi riravuga ibyerekeranye n'iminsi y'icyumweru turagerageza kuyireba mu kinyarwanda ariko iraba yanditse mu ndimi enye ku buryo yaba umubyeyi wawe cyangwa se undi muntu ari we wese ashobora kugufasha igihe waba uzi izo ndimi zindi cyangwa se ushaka kuzimenya turifashisha kalendari nubwo tutari wirebeho cyane ariko biradufasha kumenya iminsi irindwi igize icyumweru mu kinyarwanda turavuga ngo umunsi wa mbere w'icyumweru witwa kuwa mbere. Musubiremo kuwa mbere. Umunsi wa mbere w'icyumweru witwa kuwa mbere. Uwo munsi ni wa munsi aho mubyuka mwari mumaze nk'iminsi ibiri muri weekend mukabyuka kare ababyeyi banyu bababwira ngo ni mubyuke mujye ku ishuri. Uwo munsi rero wa mbere w'icyumweru aho nyine mujya ku ishuri ari kuwa mbere niwo witwa umunsi wa mbere w'icyumweru umunsi wa kabiri witwa nawo nyine umunsi wa kabiri w'icyumweru ariko ku buryo kuri kalendari cyangwa se ku kirangaminsi tugenderaho ukitwa kuwa kabiri musubiremo kuwa kabiri hanyuma umunsi ukurikiraho witwa kuwa gatatu musubiremo kuwa gatatu musubiremo noneho umunsi ukurikiyeho wo witwa kuwa kane muragenda mubona yuko twamaze kwiga rimwe kabiri gatatu kane murabonamo kuwa mbere iyo ngiyo iravuga ikintu cya mbere ni ikintu cya rimwe kuwa kabiri ni kabiri kuwa gatatu ni gatatu kuwa kane ni kane kuwa kane kuwa gatanu ni gatanu kuwa gatandatu bivuga umunsi nyine uje ari uwa gatandatu w'icyumweru noneho tukavuga no ku cyumweru ntabwo tuvuga kuwa karindwi ahubwo tuvuga ku cyumweru akaba ari nawo munsi uba ugaragara ko usoza iyo minsi y'icyumweru cyangwa se iyo minsi igize icyumweru ikalendari cyangwa se ikirangaminsi twakoresheje uyu munsi ni ikirangaminsi kitiriwe uwitwa Gregory akaba ari umuhanga wabayeho mu myaka yashize cyane iyo kalendari rero ikaba yaramwitiriwe ariko muragenda mubona no mu ndimi z'icyongereza murareba mu ndimi z'igifaransa murareba ndetse no mu giswahili kuko nubwo nge ndi kubigisha mu kinyarwanda ariko mukanya hashobora kuza undi mwarimu uri bubigishe mu cyongereza hakaza undi uri bubigishe mu gifaransa undi akaba yabigisha mu giswahili iyi mbonerahamwe nabashyiriye imbere kuri iyi video izabafasha muri ayo masomo yose uko arane ngo rero muri aka kanya nizere yuko mubasha kuvuga iminsi igize icyumweru kandi mukaba guhera uyu munsi muzaba mubasha gusobanukirwa uyu munsi turi kuwa kangahe nk'ubu uyu munsi turi kwigisha iki cyigisho wakubaza wamenya uvuga ngo ni kuwa kangahe uyu munsi turi kuwa mbere ubwo urumva ko kuba turi kuwa mbere ejo tuzaba turi kuwa kabiri ariko ubwo ejo hashize hari ku cyumweru nguko uko umuntu agenda bari iminsi noneho iminsi igize icyumweru yose ugasanga urayizi ugasanga urayisobanukiwe kandi umuntu yakubwira ngo uyu munsi turi kuwa kangahe ukamubwira neza udashidikanya abana nizere yuko mwakurikiye kandi mwasobanukiwe neza ku buryo na mwarimu w'icyongereza naza akavuga ngo Monday Tuesday Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday muri bubashe kubyumva mukabisobanukirwa. N'ubu igifaransa yakinjira
nayo yabivuga mukabisobanukirwa. Murakoze rero, mugire umugoroba mwiza, kandi ubwo mugiye gutaha mugende mubasha kumenya uyu munsi turi kwa kangahe, mugende mubwire ababyeyi banyu uyu munsi turi kwa kangahe, kandi nejo nimugaruka ku ishuri nzababaza ngo turi kwa kangahe. Murakoze cyane. Ntabwo rero twasezeranaho tutanabwiye abakunzi bacu badukurikira kugira ngo bakore subscribe, bakoreshe ya ku nshuti zabo, cyane cyane abafite abana babo batoya bari gushaka kumenya no kwiga Ikinyarwanda, by'umwihariko abantu baba muri diaspora nabo mubamenyeshe, kugira nabo abana babo bashaka kumenya ururimi rw'Ikinyarwanda nabo barumenye. Duharanire yuko ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda ruri mu muco wacu uturanga, rwogera hirya no hino kandi rukavugwa neza. Murakoze cyane. Bye bye.